Ngukumbuye. Nawe ndirimbira ndi gushya. Nubwo utabona mvuga, amarangamutima arabikwereka. Guma ku isezerano nagiranye nawe, Anita. Wanjye. Ndumva ngukumbuye, ndumva ngukumbuye. Kandi ibyo ngibyo niba ngukumbuye turi kumwe. Nanjye ndagukumbuye, mukunzi. Chéri, mbabarira umbwize ukuri, iyi ndirimbo nahoraga buri munsi ko nari njyana kuri kiriya gitanda, nahoraga nyibitekereza, nyiririmba, ariko nanagusingira. Mbabarira umbwize ukuri, ariko ubundi tuvuze ngo kuvuga ni ugutaruka, wasimbutse kiriya gipangu gute? Uzi ko Fabiola ariyo hantu yari ahagaze, nakubona unyedo umeze ngo mbona ndabataragiye kugwa kubita hasi umutwe, noneho bahita mbona urabishoboye, uri kumva? Ah. Fabiola nkavuga ati agiye kukubona ahita ahamagara, kandi buriya ba Rugema bari bahari, utagira ngo yari ari wenyine, kuko simbaza ati nk'Imana yadukengeye. Banza umbwira, uyu muriro se hari icyo ugufashije, ko wari uri Narindi gutitira ni gupfa. kubera imbeho? Narindi gusa uriya muriro wa mbere niwo wafashije, niyo mpamvu ubona nkomeye. Pole sweetheart, sorry. Okay. Ako uri umugabo. Umugabo ntajya ababara. Ah, sorry. Umva chéri, maze kubona ko urukundo nta kintu rudakoresha pe. Hariya numvaga rwose ngomba kubikora. Rambo. Uribuka ko Mu nanakubwiye busheke ko wowe uri Rambo ku gipangu. Uribuka ko nanaguhaye isezerano, I mubwira know. ko nzagukura hariya. Rero njye numvaga ko ngomba kubikora kandi bikagenda neza. Ubu se mu rugo ko bajyaga bambwira ngo Emiri ngo yagufasha iki, ngo kariya gasore ko mu cyaro, ubu se ko wabashije kurira igipangu ukaza kuntabara? N'ibitari biriya nzabikora, kandi nzakora ibirenze biriya, nyizera. Jana mubwire, njye ndasezeranye umutima wawe ko, chéri, niyo banshyira muri uyu muriro uyu uri kwaka gutya bakantwika ndi muzima, numva ntabwo nakureka. Niyo bazana isasu bakarinyuzamo, bakanyuzamo amasasu 10, nzapfana Emile mu mutima wawe. Bakunze b'inzira musanda bashuje muri hose, mwamajije kubona ko ibintu byatangiye kujya, mumajije kubona kango bita Anita yahuye na Emile, ibyishimo ari byose. Se noneho bigiye kuba byagira bite, ko twavugiye ko ahangaho bita Emile akoze ibara rikomeye cyane, ndetse akoze ishyano rikomeye cyane kuba acikishije Anita? Navugiye ko ahangaho bita Are agiye gutangira guhiga hano Anita yagiye. Se noneho biraza kuba byagenda gute? Biraza kuba byarangira gute? Ndabizi ko nawe ufite amatsiko menshi kandi nawe ukomeje kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ngiye kubona komera amatsiko, kandi ngiye kubona ko bigiye kuba byakurikira byose muri ino filime Inzira y'Umusaraba, kuko ni benshi irangiye muri guseka, ndetse ni benshi irangiye mwishimye, mubona yuko ibintu byongeye kuba byagenda neza. Dore ko ari benshi mwifuzwa yuko Anita ndetse na Emile bakongera guhura, gusa mubonye ko bongeye guhura, ndetse bahuye banakumburanye cyane. Ngira ngo bashaka ko bari kuririmba akaririmbo aho wumva yuko bose bari bakumburanye cyane. Ese noneho bizagenda gute? Uru rukundo rwabo ruzabasha kuba rwakunda ubundi bibane? Ese nawe wifuza yuko Anita ndetse na Emile babana? Nimba kuko ubona yuko Imana izabashyigikira, ndetse izaguma kubashyigikira mu rukundo rwabo, ukaba wizeye Imana kuko izabikora, ko by'ukuri ukaba ubyizeye, andagira ngo unyarukire muri comment wandikemo amen, amen, utwereke ko nawe wizeye Imana kandi wizeye yuko Imana izaguma gushyigikira urukundo rwa Anita ndetse na Emile bakazibanira ubuziraherezo. Twikomereje, amaje kubona ko ahangaho bita Iribagiza ibintu bitoroshye, mu kubona ko Iribagiza yamaze kuba yaba impumyi. Ese noneho Iribagiza bizagenda gute ko yabaye impumyi? Noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byagenda bite? Noneho kangahe ibintu bikomeje kuba byagurana cyane? Noneho ahangaha Iribagiza ko tubonye ko afite agahinda gakomeye cyane, ndetse Iribagiza ari mu gahinda kenshi cyane. Ese bizagenda gute? Bizarangira gute? Aka gahinda Iribagiza arimo azabasha kuba yakavamo? Dore ko twabonye biriya byose wabikoze ari Fabiola, gusa tubonye yuko ahangaha ngo bita Cyusa ari kuvuga ati umuntu wakoze ibi byose ngomba kuba namwereka yuko ngomba kuba nakwihorera. Ese noneho bizagenda gute umunsi ahangaha uwo bita Cyusa yamenye yuko Fabiola ari we wagize gutya akaroga Iribagiza, ubundi Iribagiza akaba impumyi? Noneho ko tuzi neza yuko Cyusa nta bintu by'imikino, ko tuzi neza yuko Cyusa nta bintu by'imishinyika ajya agira muri ibi bintu, ese noneho bizagenda gute? Bizarangira gute? Ndabizi ko nta matsiko ufite ari menshi, ndetse nawe ukomeje kugenda usengera Iribagiza uvuga ati Iribagiza turashaka ko yongera gukira, turashaka ko Iribagiza yongera kureba. Niba ariko ko wizeye yuko Iribagiza azakira, ndetse Iribagiza azongera kureba akamera neza, ndetse biriya bintu bamurose bigakira, ukaba ubyizeye koko by'ukuri, ukaba wizeye Imana yuko ishoboye byose, ukaba wizeye yuko Imana izabikora, ndagira ngo nawe unyarukire muri comment ubashe kuba wakwandikamo amen, amen, kugira ngo utwereke ko nawe. wizeye Imana kandi wizeye yuko Imana ishoboye byose. Twikomeje nkamenya yuko ahangaha bita mama Iribagiza, nawe nta bintu by'imikino. Mama Iribagiza abwije ukuri umugore wa Kamarade, akamubwira ati: "Nawe uri umwe mu banzi bacu, kuko nawe ufatanyije na Rugemwa, nawe uri umwe ugira inama Rugemwa mu bintu byo agomba kuba yakora kugira ngo abashe kuba yatwara imitungo yanjye." Ese noneho bizagenda gute ko tubonye ko ahangaha bita mama Iribagiza yari afite umujinya mwinshi cyane, ndetse ubona yuko yarakaye cyane, ari kubwiza umugore wa Kamarade ukuri, amubwira ati: "Ibyo ukora byose n'ubundi uri gushaka kundekura kugira ngo unkuremo amakuru, nurangiza ujye kuba wayaha Rugemwa." Ese noneho bizagenda gute kangaho bita mama Iribagiza akomeje kwanga umwana, ariko mama Iribagiza akomeje kugenda agira gutya akanga Burina, akamubwira, akavuga ati: "Burina iyo mubonye mba mbona ari amaraso ya Rugemwa ari kumutemberamo." Ese noneho bizagenda gute? Mama Iribagiza ibintu ari gukora nibyo, mama Iribagiza gufata umwana we akamwanga, ibintu ari kubona ari gukora ari byo, dore ko navuga ko bita Bruno nta cyane kimwe afite, navuga ko bita Bruno nta kintu na kimwe azi, kuko ibyabaye byose nta ruhare abifitemo, ahubwo ikosa ryabayeho ni irya Rugemwa, ni Rugemwa wakoze ikosa. Gusa navuga ko ahangaha mama Iribagiza kuba atari yagira gutya ngo afungishe Rugemwa, cyangwa kuba atari yihorera kuri Rugemwa, ahora abona yuko agomba kuba yakwihorera ku mwana. Gusa navuga ko ibi byose bizashira umunsi Rugemwa yafunzwe, ndetse umunsi mama Iribagiza yumva yuko koko yihorera, umunsi mama Iribagiza azumva yuko koko umuntu wamubabaje nawe ari kubabara, nibwo ahangana navuga ko bita mama Iribagiza azatangira kubona yuko Bruno nta cyaha afite, ndetse azatangira kubona ko Bruno ari umwana we koko, atangira anamukunde cyane. Kuko ahangana navuga ko mama Iribagiza kuba atari yihorera kuri Rugemwa, ndetse kuba atari yabona na Rugemwa ubundi ngo amubaze ikintu yamuhoye, aha nicyo navuga ko ahangaha ari kugenda agerageza kuba yababaza umwana wa Rugemwa kugira ngo agerageze kureba yuko Rugemwa nawe yababara. Gusa turabizi neza yuko bita Rugemwa nta mutima agira, turabizi neza yuko Rugemwa nta bintu by'impuhwe ajya agira. Ese noneho bizagenda gute ko twabonye ko ahangaha bita Isimbi nawe ibintu bitoroshye, ko twabonye ko ahangaha bita Isimbi ameze nabi, ndetse Isimbi abayeho mu buzima atigeze abaho? Ese ibi bintu Isimbi yishyuye maze yabasha kuba yabikora? Ese Isimbi azashobora guhinga, ko twabonye yuko ibintu byo guhinga byamunaniye? Ngira mwabonye ko ejo bundi ho bita Isimbi yagiye mu murima, gusa guhinga bikamunanira kuko ntiyigeze abikora, ndetse yavutse ari ikinege iwabo. Gusa ibintu mwabonye ko ubuzima bugenda buhinduka, ubuzima nta bara bugira, ubuzima isaha n'isaha bwahinduka. Rero nimba nawe koko umeze neza uyu munsi, ntukirarire cyangwa ngo wirate ku bakennye, ugende ubabwire ati ngo ntaho muzagera, ntacyo muzashobora. Nawe ntabwo uzi ejo ukuntu hameze, ntabwo uzi icyo ejo hahatse. Rero ugenda bigendemo gakeya, ubitware gakeya, kuko ibi bintu nta muntu uzi ukuntu ubuzima bumeze, ndetse ubuzima buhinduka mu gihe gitoya cyane. Navuga ko ubuzima bumeze nk'ikirere. Rero nawe uri kubona ko ngo bita Isimbi ari kubasigira isomo rikomeye cyane, ndetse Isimbi ari kubereka yuko ibintu bishobora guhinduka mu masegonda make cyane, ukisanga uri hasi, wari uri hejuru ukisanga uri hasi. Ese noneho bizagenda gute? Ibintu Isimbi azabishobora? Ibintu byo guhinga Isimbi azabibasha? Cyane ko twabonye kwanga Isimbi yageze bamubwiye ati: "Kugira ngo ubashe kuba watunga uwo mwana wawe ni uko ugomba kuba wahinga, ndetse ugashaka n'uburyo umesa imyenda y'abaturage kugira ngo ubone igitunga umwana wawe." Ese noneho bizagenda bite kangaha muri kubona ko ino filimi yacu iri kugenda igira iryoshye cyane, ndetse ino filimi iri kugenda igana ku musozo? Ese noneho bizagenda gute kanga navuga ko bita Rugemwa nawe agiye gunga, ndetse ko navuga ko bita Fabiola agiye kwihakana Rugemwa? Ese noneho bizagenda gute? Nyirantambara ari bwaze kuba yakora icyo namara kumenya yuko Emile yacikanye Anita? Noneho biraza kuba byagenda gute? Se arewe ari bwaze kuba yabikorera iki? Noneho areka ari bwaze kuba yakwira? Noneho ariko mwabonye yuko Are ameze nk'umusazi, ndetse Are wagira ngo baramuroze, wagira ngo Are bamutumye Anita. Ngira ngo ubonye ko ahangaho bita Are akunda Anita, ndetse akanakabya cyane. Ngira ngo ubonye ibintu ahangaho bita arakora by'ubusazi, ndetse wabonye ko yabwiye Fabiola ati: "Nindamuka ntabanye na Anita nzabicira kandi nzahera kuri Fabiola." Ariko noneho navuge ko ahangaho bita Anita ubwo yamaze gucika, noneho navuge ko Fabiola adafite ikintu cyo kuba yasobanura, ndetse na Nyirantambara na Rugema badafite ikintu cyo kuba basobanura ari bamubwira ukuntu uwo bita Anita yacitse, bamubwira ukuntu Anita yacitse. Kandi twabonye ko ahangaho bita Anita yari yamajije kwemera Are yuko bagiye kuba babana, ndetse yari yabwiye arati: "Tugomba kuba twajya kubana mu murenge, ndetse tugasezerana, tukajya kwibanira kuko nanjye ndagukunda." Nabwo ko ahangaho bita Anita yakinye agakino keza cyane, ndetse yari ari kubeshya Rugema ndetse na Fabiola, ari kubabeshya yuko ibintu byose yabyemeye. Gusa navuga ko biriya byose byabaye ari Anita ndetse na Emile bari babipanze. Ngira ngo babonye kwanga bita Emile ndetse na Anita yari yamuhaye telefoni yo kuvuga bari, navuge ko ahangaha bita Anita yari afite telefoni, ndetse iriya telefoni ni Emile wari wayimuhaye nk'uko mwari mwabibonye. Rero iriya telefoni niyo bagiye bavuganiraho, ndetse amubwira imipango yose, amubwira n'ukuntu ibintu byose bigomba kugenda, amubwira ukuntu agomba kwerekana yuko ibintu byose yabyemeye kugira ngo babashe kuba bamurekuza, kugira ngo ahangaha bita Emile azabone ukuntu azamukikira. gushakisha. Ngira ngo mubonye ko ahangaha bita Emile yakoze agake, ndetse Emile yatunguye Fabiola cyane. Ese noneho imipango ya Fabiola yari yapanze yo gufata Emile, ubundi bakamubeshyera yuko yafashe umukobwa ku ngufu, iraza kuba yakunda? Ko navuge ko ahangaha bita Emile agiye kuba yabaho mu bwihisho bukomeye cyane, ndetse Emile agiye kujya kwibana na Anita. Ese nawe urabishyigikiye yuko Emile na Anita bajya kwibanira? Nawe ujye muri comment ubitubwire, kuko nimba nawe umushyigikiye, nawe ujye muri comment ubashe kuba wabitubwira, kugira ngo ibintu bikomeze kuba byarushaho kuryoha, kandi nawe utwereke yuko ukunda Emile ndetse na Kamado bakunda cyane, utwereke yuko nawe wifuza yuko urukundo rwabo rwakomeza gutera imbere, ndetse baguma kwibana, ndetse bagaguma gukundana cyane. Ngira ngo ubonye ko ahangaha urukundo rwari ruryoshye, ngira ngo ubonye ko ahangaha ibintu bimeze neza cyane, ngira ngo ubonye ko ahangaha bita Emile ndetse na Anita ibintu byari biryoshye, ubona ko bameze neza, ubona ko bishimye, ubona ko urukundo rugeze aho ruryoshye. Ese noneho bizagenda gute? Ari bwaze kuba yamenya ahantu Anita yagiye? Ari bwaze kuba yamenya ahantu Emile yajyanye Anita? Ese noneho ari bwaze kuba yakora iki? Ko navuge ko ahangaha bita Are agiye gushaka abicanyi benshi, ndetse agiye gushaka abicanyi bagahiga Emile, ndetse agatanga itegeko rivuga yuko nibamara kubona Emile nta kindi kintu bagomba guhita bamwica. Ese noneho Emile ari bwaze kuba yacika ibintu? Emile ari bwaze kuba yabihungire? Ko navuge ko noneho ahangaha ahantu bigiye kugera ari ahantu haryoshye cyane, ndetse na filime yacu igiye kuba yagana hiryoshye cyane, sigiye no kuba yagana ku musozi cyane, ko navuge ko Rugemwa nawe ibyo bigiye kuba byarangira, ndetse Rugemwa ibyo yahishe imyaka myinshi, Rugemwa ibyo yanze ko bimenyekana byose bigiye kuba byajya ahagaragara cyane, ko navuga ko polisi igiye gutangira kuza gukoraho Rugemwa iperereza, bagiye gutangira kumukoraho iperereza, bakamenya buri kimwe cyose, ndetse bakamenya byose, bakamenya n'urupfu rwa papa Iribagiza, bakamenya ibintu byose uko byagenze, bakamenya n'imitungo yo kwa Iribagiza ahantu iri. Ese noneho Rugemwa ari bwaze kuba yakora iki? Rugemwa ari bwaze kuba yabigenza gute? Rugemwa ari bwaze kuba yahungira? Cyane yuko navuge ko ahangaha musaza wa Iribagiza namara kumenya amakuru yuko Iribagiza amajije kuba yahuma, ugiye guhita ubona umujinya wa musaza wa Iribagiza, ugiye guhita ubona umujinya wa Rurangirwa, ugiye guhita ubona ko Rurangirwa agiye gutangira gushyira imbaraga mu bintu byo kwa Rugemwa, ndetse agiye gutangira guhiga Rugemwa hasi no hejuru, amubaza impamvu bafashe Iribagiza ubundi bakamuroga. Ese noneho bizagenda gute nibimenyekana yuko biriya byose ari Fabiola abikoze? Nibimenyekana yuko ari Fabiola abikoze, noneho bizagenda gute? Ko navuye kwa ngaha Fabiola nawe ibyo biraza kuba birangiye. Mbere yuko dukomeza, nagira ngo nkwibarize akabazo gatoya cyane. Ese wowe ubaye uri umucamanza, wowe ubaye uri gucira Rugemwa urubanza, urumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe? Jya muri comment nawe utubwire imyaka wumva wakatira Rugemwa ndetse na Fabiola ndetse na Nyirantambara. Utubwire imyaka wabakatira ubaye uri umucamanza, ukavuga ati wenda bakatiye imyaka 10 cyangwa bakatiye umwaka umwe. Ese urumva bakwiye kuba bakatirwa imyaka ingahe? Ese bakwiye kuba bahabwa igihano cya burundu? Nawe jya muri comment utubwire igihano wumva waha Rugemwa, kugira ngo nawe abashe kuba yakwishyura ibyo yakoze byose, kuko muri kubona ko ahangaha Rugemwa nta keza, kandi muri kubona ko Rugemwa yakoze ubugome bukomeye cyane bw'indengakamere, kandi muri kubona ko yiteguye no kuba yakora ibindi byaha byinshi. Ese noneho bizagenda gute? Rugemwa azafatwa? Rugemwa ibyo bizagenda gute? Rugemwa ibyo bizarangira gute? Mbere yuko dukomeza rero, ndagira ngo nkwereke filime iri guca ibintu hirya no hino, dore ko ino filime yakomeje kugenda ivugisha benshi, ndetse benshi bayitegereje amatsiko menshi cyane, ndetse benshi bari kwibaza uburyo izasohoka, bari kwibaza igihe izasohokera. Gusa nteguye ko ino filime ugomba kuyisanga kuri Kamarade Films. Nyarukiro nawe ukore subscribe kugira ngo umunsi yasohotse uzayibone mu wa mbere. Reba ino filime nawe utubwire uko wayibonye, ndetse utubwire nimba kuko nawe wifuza kuba wayireba, ubundi nkurangire ahantu urabwaze kuba wayisanga. Zagiye zikundwa hano mu Rwanda nka Gira Amata, Intare y'Ingore ndetse n'Inzira y'Umusaraba. Amazing Film Production yongeye kugutegurira filime y'akataraboneka yitwa Urw'Ibanga. Ni filime ivuga ku mugabo w'umukire witwa Kamarade, ufite urugo rwiza ndetse n'umugore mwiza. Gusa ikibazo gihari, ntabonera umwanya umugore we kubera akazi kenshi. Reka nze mpite mbikoherereza. Nongeremo iki? Ntacyo, reka nze mbikore. Yes sir. Wow. Ese umugore wa Kamarade arakomeza kubyihanganira? Kugira ngo ugende yivanze hano. Ku rundi ruhande, Emile ni murumuna wa Kamarade, amwishyura kaminuza, ndetse icyo ashaka cyose arakimuha. Gusa umugore wa Kamarade atangiye kumukunda. Urabona ibintu ukoze? No, ntabwo ayo makosa nayakora. Eme, please. Sinshobora, please, no. Oya, ntabwo ibintu nabikora, please. Wanyumvishije, Emi? Ayiwe, Emile birangiye atsinzwe, yemeye kuryamana n'umugore wa mukuru we. Kuramo n'ipantaro. Ese murumuna wa Grace kamenye ko aryamana na Emile? Arabivuga. Uca inyuma mukuru wawe, nk'uwo mukuru wawe waje agasanga mwahuje urugwiro. Kandi umaze kwigira inshyanutsi. Wapfuye yarihuse. Ese kamarade we namenye yuko murumuna we asigaye aryamana n'umugore we, bizagenda biti? Ntuzacikwe n'iyi filime. Ni kuri uyu wa mbere tariki 15 z'ukwa 9 kuri channel yitwa Kamarade Films. Twayipininze muri comment. Gerayo ukore subscribe kugira ngo uzabe uwa mbere mu kuyireba. Urwibanga. Bayita Ukwibanga. Ni filime nziza cyane igiye gutangira gusohoka mu minsi mike guhera ku itariki 15 z'ukwezi kwa 9. Niba nako ko ushaka kugira ngo ujye uyikurikirana kandi itazagucika, ndagira ngo unyarukire kuri YouTube channel yitwa Kamarade Films, ubashe kuba wakana subscribe kugira ngo umunsi yasohotse uzayibone mu wa mbere, itazagucika, dore ko ari filime igiye gutangira guca ibintu mu minsi mikeya. Rero nawe unyarukira kuri YouTube channel yitwa Kamarade Films, ubashe kuba wakana subscribe. Nutabasha kubona iyo channel, umanuke hasi muri comment twayipininze, ukore subscribe kugira ngo uzayibone mu ba mbere. Twikomereje kuri filime yacu Inzira y'Umusaraba. Rero mwabonye ko ahangaha ibintu byakomeye, ibintu byagezeho biryoshye, ibintu noneho ahantu hose hateye amatsiko muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Nkurarika kuzakurikira agace kazasohoka ku munsi wese ku isaha ya saa 8. Nawe ntuzacikwe tureba agace kazakurikiraho ka 59. Ku bantu musigaye amatsiko, nagira mbabwiye ko ino filime noneho igiye kuza ari rurangiza, ndetse agace kagiye kuza noneho kagiye kuza ari uburyohe gusa gusa. Ese noneho Emile bizagenda gute? Ese noneho ahangaho bita Fabiola araza kuba yabyitwaramo gute? Ese noneho Rugema araza kuba yabigenza gute? Ese Nyantambara araza kuba yagenze gute? Ese noneho Ari bwaze kuba yakwira, dore ko twabonye ko anga Are akunda Anita cyane, wagira ngo ni gatumwa. Mbabwira ati nanga nshojeje ajye mwabanye kuri mikoro nyita Tik Blaze. Ndabakunda cyane kandi mboza ku mutima. Ciao ciao.